nkoreka nkubwire kuri Yago yari umusore imikorere twakoreragamo nziyaga abantu bamukunda ahubwo abantu bampamagara wazampuje na Yago ni umwana mwiza ndo muhanzi ukizamuka ndi mu cyaro wamba bari ukama nimero ya Yago ndamukunda nibyo nari imperuka nanjye ejo bundi byarantunguye Jihad yaragitangira kwinjira muri showbiz nibwo muzi urumva ngewe nkunda guhura n'abantu mu cyo bita nouveauté mu bishyashya Jihad muzi nawe akivuga ati ya mbonye Yohana umubatiza mustari urumva akwifotorezaho anyifotorezaho agakungu yo gashize ngo harakayorivu yes agenda ndimbati niyo mutangire nari tugende yes reka mbasuhuze kandi mbahe ikaze kuri Ndimba TV nkuko bisanzwe ngira ngo rero noneho ntabwo ndi bubabwire byinshi ntabwo ndi buvuge byinshi cyane ko ibyo mbabwira mbanana bibereka ibintu nukubishyira mu bikorwa hano abantu n'urujya n'uruza baba bagenda baza binjira bongera binjira bakinga uru rugo ruragendwa rero ni nayo mpamvu nagira ngo mbabwire ngo abo mu majyepfo mu majyaruguru iburasirazuba ndetse n'uburengera bwaryo hano mu mujyi wa Kigali mwese ndongenda bashuhuje ikindi aba diaspora bari ku migabane y'Iburayi bakunzi banjye rwose ndimo ndishima cyane kubera ko nabonye ko mwagarutse nari narabatengushye ndi mu bindi ariko nabibonye mwagarutse rero aka kanya narababwiye ngo nzajya mbagerera ahantu abantu batatekerezaga kandi mpabagire neza iruhande rwanjye hari umuntu ntabwo ari ifoto ntabwo ndi umuvuge mu mazina we arivuga kugira ngo mwumve na ryajwi ibindi turakomeza ibwira abantu badukurikiye Ndimba mbibwire cyangwa nivuge ivuge ndingangare y'isata ya Samirindi ya rubanziriza ngabonye mugenda mu imbere singenda mu binyuma ndi nyambo yogeye hanyuma ndo umushabizi washize ubwoba guma nitwa Nibishaka Jean Baptiste mama kimbyara yanteruye gutyo andambikaho hanyuma muri societe mubikunze munyita Yohana umubatiza ruwo nguwo ariko Yohana umubatiza akaba na papa nde Babuji Babuji ariko hari abantu bibuka Babuji ubwo utabizi nawe yibaza umuntu gusa umuntu uzi kiriya gihe cya Babuji muri iriya myaka ntawatinya kuvuga ko yatinya no kubivuga kuko yaba hari urugendo afite imbere tuvuge ngo yabasheshe akanguhe 2015 Yohana umubatiza hano twicaye ni kuri Ndimba TV ndetse abantu barimo baraza kutubona n'ahandi hose urakoze cyane Ndimba wari waragiye ntaho nari narasubiye inyuma urabona iyo uri mu kibuga cy'umupira ujya ubona ureba match yego nta muntu utera penalty adasubiye inyuma burya ngo nujya gusimbuka urukiramende asubira inyuma kugira ngo aruzimize neza naho narindire naho waruri abantu bari bagukumbuye rero abantu bari bankumbuye ariko ndahari nuko nari nicecekeye bucece hari periode yari hari iyo bita iyinkundura ntekereza iri kugabanuka niyo mpamvu nahisemo kugira ngo nongere ngaruke mu kibuga ko haba hari ugarutse igihe kibira oya ntabwo ngarutse igihe kibi ahubwo nkeka ko nagira ngo rero uvuze iby'inkundura nagira ngo ugereranye inkundura z'igihe cyawe za kiriya gihe ugereranye n'inkundura z'iki gihe ndaguha urugero yego inkundura z'iki gihe ngira ngo niba wagarutse kuri iyi mihanda hari ibyo urimo kugenda wumva biri kuri hagati y'uwitwa Yago yarahunze ibyo nibyo birimo kuvuga uwitwa Jihad bamugaragaje arimo gukora ibintu biteye isoni ubuze uko mbyita ndacecetse hari inkundura
iri aho ngaho ivuga n'abandi bantu bari kuri imihanda benshi, abitwa basabe barimo baravugwa, abitwa ba Murindahabi, yewe biraza bikajya no mu muziki na wa Bruce Melody. Wowe ngira ngo iyo nkundura urimo urayireba kandi urimo uragaruka kandi ukavuga uti hari inkundura mu gihe cyanjye, nanagira ngo ugereranye, ariko ugereranye uvuga inkundura y'icyo gihe yo mu bihe byanyu muri 2007 kuzamuka, uyigereranya n'iyi ngiyi. Kiriya gihe navuga ko nta nkundura yari ihari. Ntacyo wahunze rero? Oya, ndavuga gutangira aho ngaho. Kiriya gihe hari nk'inkomati gusa. Ntago yari nkundura twayita, ahubwo yari nk'inkomati. Urumva ibintu biraho bitandukaniye. Inkomati rero buriya nayo igira, ariko urumva ko ngarukanye imizimizo. Ugarukanye uvuga ko ari inkomati. Icyo gihe rero abantu nta nkundura zari zihari, hari icyo gihe abantu bashakaga kurya bonyine. Yego, icyo gihe buri muntu ko ari ukwimenya wenyine. Kwimenya rero bituma haba inkomati. Wowe uravuga utireka mpunga inkomati, noneho ubu ngubu ugarutse mu nkundura rero. Ubwo uzi impamvu se ndimo mvuga ko yari inkomati icyo gihe. Reba guhunga inkomati ukagaruka mu nkundura. Oya, n'inkundura nayo irimo iragenda, kubera ukuri kurimo kurajya hagaragara. Iragenda ite? Ukuri kurimo kurajya hagaragara. Ese nagira ngo umbwire ubundi Yago umuzi ute, aho wari wibereye aho ngaho wiryamye? Yago rero, Yago buriya muzi dukorana kuri TV10. Mwarakoranye kandi? Twarakoranye kuri TV10. Yari ameze ate? Yari muntu ki? Yago yari umusherisheri uzi gushaka amakuru muri showbiz. Nta kuru na rimwe ryamucikaga atarimenye. N'amakuru ahishwe yabaga yazi. Ukuntu yayamenyaga nibyo ntazi, gusa kubera ko ngiye nakoraga ibiganiro byo muri community, amakuru yo muri quartier urabyibuka, muri entertainment ntabwo najyaga mariko kugira ngo nyamenye, nanjye niwe nayakuragaho nyumva. Yabana gate n'abantu cyane cyane ko ubu ngubu hari nkundura yabanjeho, aravuga ati abantu baranyanga no baracyabivuga, abantu baramugambanira aracyabivuga, ndetse hari n'abantu benshi bagiye baza bamutunga urutoki bavuga ngo imibanire ye muri rusange. Icyo gihe yabana gate cyangwa wavuga uti imibanire ye mu by'ukuri nk'umuntu mwabanye? Kereka niba ari ibijubu ntahari, ariko nge ibihenzi Yago akiri umunyamakuru ukora muri showbiz, hakiri bari abahanzi tubona bakuze muri iyi minsi. Yago yari umwana mwiza. Yari umwana mwiza, n'ubu navuga ko ari umwana mwiza, ariko icyo gihe kubera uko yakoraga akazi ke, uko yabaga ari stable ku kiganiro, ntekereza yaratari yanagakura cyane. Ubu ngubu ntekereza ari mu myaka hafi, ndumva aherutse kuvuga ko yari afite 30. Nkureka nkubwire kuri Yago. Yago yari umusore, imikorere twakoreragamo, ngiye nubwo nabaga kuri Firida, ariko Yago yabaga muri televiziyo, ntabwo yabaga muri radio. Ariko mwarahuraga? Akenshi twarahuraga, kubera ko hari n'igihe nazindukaga ngiye nkora porogaramu ya mu gitondo gasanga yagari gutegura ibiganiro. Ariko Yago ni umuntu utarakundaga kugendana n'abantu benshi, n'abantu benshi ngo bigaragare, ariko wabonaga afite gahunda, arava mu kazi ajya guhura n'abandi, ngo nibwo byo gushakamo amakuru. Ntabwo rero muri ako kanya cyane, kubera ko yari muri cya cyiciro cy'abana basobanukiwe cyane kandi bashaka gukoresha ikoranabuhanga, wabonaga ari busy cyane. Wabonaga ari busy, kandi gushaka ari amakuru ya showbiz nyine bisaba kuba busy nyine n'ikoranabuhanga ujyana naryo. Nubwo buryo namubonagamo. Abantu rero bikaba bituruka hehe kuba abantu bamwibasira? Ibyo ngibyo waruvuze rero ndavuye ngo byaje nyuma, kubera ko ubundi Yago baramukundaga, ahubwo byarantunguye ngiye mbyumvise ko abantu bamwibasira. Nziyaga abantu bamukunda, ahubwo abantu bampamagara wazampuje na Yago. Yago ni umwana mwiza, ndo umuhanzi ukizamuka, ndi mu cyaro, wamba bari ukama nimero ya Yago. Yago ndamukunda, nibyo nari imperuka. Nanjye ejo bundi byarantunguye, numvise ngo imyaka 4 Yago bamugiriye ishyamba, ibintu nk'ibi nabyumvise ejo bundi. Ahubwo nanjye ndibaza
byagenze biti. Buri wese ari kubyibaza ariko buri icyo twagenderaho nibyo wavuze mbere, ibyo ngibyo uzi kandi ibyo uzi ndahamya ntashidikanya ko nanjye nibyo nzi, kuko hashize imyaka myinshi kandi umuntu akura buri munsi. Icyo gihe icyo navuga wenda wowe urumva ko umuheruka icyo gihe, ariko ngewe umuheruka vuba. Muherukana nka rya hashize nk'igihe kingana iki? Ntabwo ari kinini, ntabwo ari kinini. Yago twabanaga umunsi ku munsi, Yago twabaga ntabwo hashiraga ukwezi. Muri iyi gahunda ya show, muri iyi gahunda ya YouTube twahuraga, muri gahunda y'indirimbo ze twahuraga. Mu by'ukuri nk'uko ubyibajeho kavuga uti nanjye mbyibajijeho ubu, nanjye ndabyibaza, ariko nge wenda nkasubira inyuma ku biri kuvugwa buriya mpora ngewe mvuga nti Yago abagutera amabuye bihorere, cisha make ubihorere. Nta ubuza uvuga kuvuga, kandi wanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina. Ako kantu uvuze ngo cisha make, gucisha make ni byiza. Mu gucisha make ariko hakubiyemo ibintu byinshi Ndimbati. Gucisha make bivuga kuvuga make, kugenda gake, yenda ugatekereza cyane, ariko ibyo utekereje byose si kubivuga. Iyo tuvuze wenda nkusobanurire kuvuga make, mba ngendeye kuri iki gihe cya showbiz n'ibiriho. Kuko buri jambo rigira igisobanuro. Kuri iki gihe mvuze kuri iki gihe, ariko ejo nzaba mugiriye indi nama, na mbere y'ubu hari inama namugiraga, ariko aka kanya binyujije muri icyo kinyarwanda cyo gucisha make. Hanyuma ariko nanjye niyo nama namugira. Hanyuma usanga rero bisa wenda n'abahimanwa, hari abantu bashyize amafoto ye arimo gusa n'unywa itabi, abantu baryita urumogi, sinzi niba warabibonye. Uwo ni uwitwa Jihad we uramuzi? Jihad ndamuzi nawe. Jihad hari akarimo gato twigeze gukorana nk'amezi 2. Jihad ndamuzi mu mezi 2. Yari ameze uko ameze ubu. Jihad yaragitangira kwinjira muri showbiz nibwo muzi. Urumva ngewe nkunda guhura n'abantu mu cyo bita nouveauté, mu bishyashya. Jihad muzi nawe akivuga ati mbonye Yohana Umubatiza Mustari, urumva akwifotoreza, anyifotorezaho. Icyo gihe nawe urabyumva muri iriya myaka. Hanyuma Jihad muri uko kumumenya, ni ukuvuga ngo ni YouTube twari turimo gukora, ariko agomba nawe kuba yashakaga kumenya. Wabonaga afite creativity yo gushaka kumenya, gucukumbura, gukora amakuru. Ariko amakuru icyo gihe Jihad yakoraga, nekereza ari ikiganiro cyarimo Abasilay Queen. Niko mbyibuka. Ni shene yitwaga White TV. Twari tuyihuriyeho, hari umuntu uri gushaka kuyubaka, tumeze nk'abashaka kumufasha. Yego. Icyo gihe urumva ko ntabwo ari vuba, nawe ntabwo ari uwa vuba. Ntabwo ari uwa vuba, ariko icyo gihe nibwo yari arimo gutangira. Amezi 2 bihita dutandukana. Ntekereza tutarongera no guhura. Hashize imyaka 4. Hanyuma rero ubu noneho abo bantu uvuze muri icyo gihe, ubu nibo bari kuri imihanda noneho bakaze. Ubu hariho ihangana, ngira ngo uraribona, hariho beef zikomeye cyane. Umwe ati wangaragaje ndimo mwitabi mu byita urumogi, undi nawe bidatinze aba akubise undi hanze ngo ari kwikinisha. Ibi bintu urabona bikwiriye? Ibi bintu ntabikwiriye. Ni ukuvuga ngo umufaransa yaciye umugani mu kinyarwanda, zikuntu yavuze ngo ukuri kose si byiza cyangwa se si ngombwa kupfa kugushyira ahagaragara uko wiboneye igihe icyo ari cyo cyose. Ntabwo mvuze ko ukuri kutavugwa, ahubwo kugira igihe cyo kugushyira ahagaragara.
yaravuze ngo toute la vérité n'est pas bonne à dire. Ni ukuvuga ngo rero ibintu byose tubonye Ndimba erega buriya na Bibiliya irabivuga, ururimi rwawe jya ubanza urukarage ubone niba ari ngombwa kugira ngo usohore icyo kintu. Hari ubuzima tubanamo Ndimbati, niba turi mu murima w'amateke, uzi ko kera tukiri batoya mu myaka turimo ibyo twakoraga no kujya muri runonko tukajya gucukura ibijumba tukaragira tukonesha, twarangiza tukajya kwiba amapera tugacana umuriro tukarahura kwa kundi bavuga ngo wokeje undi, ibintu nk'ibyo. Utwo tuntu rero n'abakuriye bagiye kutuvuga babonye uburyo batuvugamo. Ntabwo rero ari ngombwa kugira ngo tujye abo babyita imihanda, njye mbyita kujya inyuma y'urugo. Kujya inyuma y'urugo ubundi kintu twahuriyemo mu rugo ntabwo ugomba kukijyana hanze ngo ukirenze ibikingi by'amarembo. Ngira ngo wabyumvishe byafashe n'indi ntera, bifata indi ntera, ariko ntabwo no kuza no mu miryango habaho kwitara intera hamwe ku babyeyi ba bamwe. Biriya rero nibyo bibi, habaho ibintu bidakwiriye. Biriya nibyo bibi. Nanjye urabona Ndimbati, ntugire ngo ndi kujya kure cyane, ahubwo ni kwa kundi haba hariho, reba umupira muri stade nkano kuri Inyamirambo, reba nawe umupira uri kuba ukawurebera inyuma utinjiye muri stade, uko uwubona nyine wumva abantu biyamiriye gusa, nawe yenda ukaba wavuga kwiyamira cyangwa se ugasimbuka, ariko ukaba wabaza ngo ninde utsinze igitego. Nge nuko nkurikirana ibintu by'aba bagabo, nirinda kubyinjiramo cyane, ariko aho naciye akarongo muri ibi bintu ni ukurenga ubuzima bwanjye na Ndimbati, nkongeramo undi muntu uwo ari we wese, yaba umwana wa Ndimbati, yaba papa wa Ndimbati, yaba umugore wa Ndimbati, yaba abantu mwese mukora showbiz no muri bakirimo kuza, mujye mureka mugumane n'umuntu muri kumwe, ntukagire undi muntu wongeramo. Aho ngaho nujyamo uzaba watanye kandi uzaba ugiye kwinjira ahantu habi. Hanyuma urabona twe turavuga nyine wowe wavuze kujya inyuma y'urugo, ariko niyo mvugo ihari ni hano ku mihanda. Kuri iyi mihanda izi YouTube zari zitunze benshi, ngira ngo ubona ko hari abateye imbere ku bwazo. Yego, urabibona cyane, ni ibintu wabayemo, ariko uza gusa n'ubihunze, ariko wagarutse, kandi mu kugaruka kwawe nuko uzi ko hari ikintu kirimo. Ndimba urakoze kuba wantumye muri iki kiganiro. Yenda n'abadukurikiye, nanjye nzagutumira muri iki cyumweru gitaha mu kiganiro, nanjye twanzike tugiye kujya duhura tuganire. Mu yandi magambo nicyo bivuze. Abakunzi ba Ndimbati rwose muzajya mumbona pe, nubwo mubona hari ahantu ndi kugenda umukandara ngenda nkora seresere, ariko tuzahambuka. Ni ukuvuga ngo rero izi YouTube hari ubuzima tuzaganiraho zitarazi uko twabagaho, kandi twabagaho kuba zije. Rero hari n'uburyo tugomba kubana nazo, kuko nyuma y'izi YouTube uko isi imeze hari ikindi kintu, ntabwo ari iherezo ry'ubuzima hano kuri YouTube. Nyuma ya YouTube hari ikindi, hari abazikoresha rero nk'ari iherezo rya nyuma ry'igisubizo cy'ubuzima. Wabagiriye ihe nama abo bantu? Nabagira inama bavuga yo kugenda gake. None se kanze nkubwire Ndimba, nubwo tugihura byagutangaje kubera wari wantumiye umbonye uravuga uti uyu mugabora uracyabaho. Ngewe buriya ngewe nguhamagara ntumvishijwe ari ryo, ariko ndavuga nireka urashidikanya zirebere, kuko igihe cyari gishize ni kirekire. None se Ndimba, ureba kuri hano hari icyo bita kurya duke ukaryama kare, buriya uryama neza ugasinzira. Noneho hari no kurya byinshi ukarara udasinziriye, ukarara ubuya, yite kubuya, ukarara ubuya. Wahitamo kimwe rero, warya duke ukaryama kare aho kugira ngo urye byinshi urara ubuya. Kuri izi YouTube mu bihe byacu iyo tuzikora tugahubuka tukazamuka, ubu nta muntu wari kudutambuka. Urabizi ko kamera ndi mu bantu ba mbere bayinjije mu baturage cyane rwose. Ariko hari aho byageze avuga ntariko aha hantu reka umuntu agende gake, kubera ko ubundi udafite icyo bita content ukishinga abantu, icyo bita kwishinga abantu muri ibi bintu atari ikintu cyawe watekereje ugwamo. Urugero, ndagaruka ku migani. Uzi umugani, wambwira umugani umwe w'ikinyarwanda urimo ijambo agakungu. Agakungu yo gashize ngo hari akayora ivu. Mpa undi.
undi w'agakungu siko numva noneho imigani igiye kunja ndimba baca umugani mu kinyarwanda ngo agakungu gakona imbwa uwo numva gutakaze cyane hari ntabwo ukaze hano harimo no gukona ariko gakona gukona urumva ko atari ugufata ahababaza ibi rero byo muri YouTube niba gakungu gashobora gukona imbwa ni ibintu bisaba kwitonda kubera ko akenshi harimo urwiganwa kuri YouTube aribyo byabyaye ijambo ryitwa gutwika rero ntugire ngo twari tubuze ibibiriti n'amashara ngo dutwike kiriya gihe mu myaka yawe ntabwo wari ubuze ibibiriti n'amashara n'ishinge ngo ucane utwike ariko abapeti bari kuza ejo bundi barashaka kudutwikana ubu se ntabwo bari buvuge ngo wenda ngo icyo gihe ngo nta terambere ngo ryari rihari ngo niyo yari imikorere yanyu niyo yari imyumvire yanyu byo gutekereza byo bakabishyira ku ruhande none se ndimba abakurambere bagiye babivuga niwumva ndi kwibanda ku migani cyane nuko na Yesu ariyo yavugiragamo ntuzi ko baca umugani mu kinyarwanda ngo akarenza umunwa karushya ihamagara ubu rero uhinduye mu gihe cya none urumva ubihinduye mu gihe cya none ugatransforma uyu mugani ukawushyira mu kinyarwanda cy'iki gihe cy'uyu munsi n'iri koranabuhanga wavuga ngo akarenza umunwa ugasanga kuri RIB abantu rero hanze aha ngaha ntabwo bari kubivuga kimwe niyo mpamvu mw'abantu mwe banyarwanda abaduteza amatwi aho muri hose ku isi yose ibi bintu nta muntu uri kubishima abantu mwitonde ibi bintu nta muntu uri kubishima nongere mvuge ngo Yago Jihadi n'abandi bose ibi bintu nta muntu uri kubishima uyu muntu ntago yaherukaga iyi mihanda ariko ugiye ukabaza n'umunyarwanda uwo ari we wese ibi bintu ariko ngiye kubibakorera ngiye kugenda mbaza abantu ngiye kugenda mu muhanda iyi mihanda duhuriyemo ngende mbaza aba bantu ibi bintu barabivugaho iki hanyuma igisubizo kizaba cyakindi ndabizi ko ibintu bidakwiye ndimba ngende guhuza ikinyarwanda cya kera n'icyubu ko abantu baje bakihuta baje gutwika nanjye ukubaza harahiye ntiharashya ibyo byose kubera ko bagikomeza bagomba kuba baracyahatwika ngo hashye ariko njyewe iyo ndebye mbona hatazashya ahubwo hazashyamo cyangwa abantu bagenda bashya hagasiga gushya icyo gihe buriya muri komantere baraza kuvuga bati ahawe harahiye wowe hahiye uragenda none ubugarutse hamaze kongera kumera ibyatsi ariko suko nanjye mbyumva byanze bikunze uzaza kuhatwika hari igihe ari wowe uzashya mbere kandi abantu bagenda bashya bagenda batwika bagenda batwika abandi batwikana bakagenda bavamo hakaza abandi yego nk'uko wabivuze inzira n'imwe biriya bintu murabivuga bakabihorera inzego zikabihorera ibi bintu murabikora bakabihorera ariko hari abashinzwe kugenza ibyaha kandi ibyo murimo gukora birimo ibigize icyaha ndimba wowe iyo uvuze ngo ibigize icyaha ntangira kugira ubwoba kuko icyaha ibigize icyaha ntekereza ubyumva anakuzi aba yumva icyo ushaka kuvuga abantu bitonde hanyuma n'ubundi tugaruke inyuma nka Yohana Umubatiza ijambo ry'Imana muri Bibiliya riravuga ngo usomye neza ntabwo nibwibuka umurongo ariko hari aho Uwiteka avuga ngo ni mu gitabo cy'umubwiriza yego aravuga ngo musore ushimishe ubuto bwawe rwose ukubyumva ariko hari igihe kizagera ibi byose nkabishyira imbere yawe hari igihe kizagera ibi byose nkabishyira imbere yawe none ijambo ry'Imana rivuga ngo kandi urabikora nka kwihorera wumve urabikora nka kwihorera ntugire ngo ibyo ni mu ijambo ry'Imana aho ni mu ijambo ry'Imana ubu turi ku mbabazi rero turi ku mbabazi z'abantu bareba bakagoragoza akabati tupfe tube tumwihorere ariko hagiye gukurikirana ijambo kurindi umuntu yajya ava kuri kamera RIB mujyana
ni wowe ubivuze ribi mujyana bivuge niba uvuze ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo sibyo ndabareba nkabihorera aho uvuze ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo hindura none uvuga ngo amategeko aravuga ngo amategeko rero aravuga ngo ndabareba nkabihorera nkababembereza ariko suko ntabibona cyangwa siko bizahora kandi siko bizahora niyo mpamvu mvuze ngo ubundi uretse kubabembereza no kubihorera wakagombye kuva kuri kamera utakibemberezwa. Ubwo ni ukuvuga ngo urakoze cyane wakoze no kuntumira mbere yuko umuntu yicara imbere ya kamera ajya atekereza ibintu bibiri ibihe. Ikintu cya mbere vuguziga. Vuguziga kandi uvuguziga icya kabiri ni ijambo nge nkunda gukoresha ni iryanjye riravuga ngo byose birashoboka none Ndimba tugarutse inyuma ku mateka ntago ndakora icyegeranyo kimwe cyangwa mbona uwo mbaza yenda umuntu agize amahirwe akabona nka statistique yenda ziba nko muri gereza nawe ugerangije warahageze yego ntago umubare munini ushobora kuba abantu bafunzwe barazize umunwa ahubwo se umuntu ufunze udafitanye isano n'umunwa yaba arindi uhari uwo ari we wese afitanye isano n'umuntu ari uwariye ruswa n'umunwa kuko ari uwisha abantu n'umunwa hari n'utarisha abantu ariko yaravuze amagambo nyine ndagira ngo nkurondorere ikintu cyaze gikunze dukwiriye kwitondera uyu munwa wacu amaso yareba akicecekera amaso yareba akicecekera ariko umunwa iyo wafungutse havamo byinshi. Ubwo rero abari gucreatinga cyangwa se abari gutangira kwinjira muri ibyo mwita imihanda je nita muri uru rugo rwa YouTube mwumve Ndimbati nanjye mu nyumve mbere yuko winjira mbere y'iki cyuma ugashyugumbwa ubukomanga handi hantu ntabwo babizi ariko bazabibona. Uyu muhuro w'uyu munsi urumva ntabwo babizi ntabwo bazi ibyo bakinisha ariko ntabwo bazi ibyo bakinisha turabivuga mukadutuka ariko ni mudutuke muri uko kudutuka nabyo barabireba buri kintu ni nabyo birareba buri urantuka nge navuze gutya ni inama ndi kukugira nta rwango numva rwakabayeho hagati ubundi aba YouTube bameze nk'abakozi bo mu rugo abakozi bo mu rugo barahahurira buri wese yaravuye iwabo umwe yaravuye wenda icyangugu undi yaravuye ku Rusumo yego bagahurira mu rugo umubosi yabahaye akazi bakaza ibyo barya bikaba ari bimwe inzu bararamo ikaba ari imwe ibyo bakora wenda bikaba bitandukanyijwe nuko umwe ashobora gukora amasaha 3 ndagakora 2 ariko wazaza ukumva barimo barashwana umwe yumva umwe yahava undi akahasigara. Ndimba reka tugaruke inyuma gato nagushimiye ko wantumiye n'abakunzi baye cyane cyane ufite abakunzi ariko muri diaspora benshi na hano ndabafite ubona bakumva bamwe baranyumva abandi bagashidikanya kuki batandika muri commentaire munsi y'ikiganiro ngo tubone ibitekerezo byabo barandika tuzareba ibyo nakubwiye turaza kureba ndetse nanavuga ngo ntibandike nk'iki kiganiro tugiranye na Yohana Umubatiza umuntu mutaherukaga nimwandike ibitekerezo byanyu nibyo biduha inama zo gukomeza niba nibyo turi kuvuga batwunganire niba ari byo cyangwa niba atari byo yego turarambye kubera ko twagenze gake
ibi bintu tubigendamo gahoro dufite igihe tuzabyinjiriramo kandi igihe ni iki hanyuma Ndimba uyu munsi nagize isabukuru ku itariki 3 z'ukwezi kwa 9 2024 nagize isabukuru kuri YouTube nagize ibihumbi 33 by'abasabu 30 subscribe ibihumbi 30 bitatu wari ubivanye he bitatu nyine urumva ndibyifuza birare ubwo ngo mu minsi ibiri be bigiye mu bantu mukunda mukurikira kandi Ndimbati nanjye munyongereho mujye muduhuriza hamwe twese mukurikira ibiganiro byacu ibihumbi 30 Ndimbati rero ikibazo kimwe narinzi kuri witu kimbaza abana bejo bundi bagize ibihumbi 500 n'amamiliyoni uri ugiye kukimbaza icyo kibazo icyo kibazo ntago ntirwa nkikubaza kuko abaye nk'ugisubiza uvuga uti hari aho nageze mbona ko ari ngombwa kugenda gake bya nama twaze tugira kuko iyo ukomeza hari igihe ubirimo utazabigarukamo cyangwa hari igihe wari kuba warabivuyemo ariko utifuza kugaruka ariko kugenda gake kwawe byatumye uvuga uti reka ngaruke byanabayeho hari abantu bahise bafata ikibuga twari turimo kuko ntumbaza aho bari nkeka ko iyo ukomeza gukora ugakora neza izo miliyoni ubu zibarusha ariko kubera ko icyo gihe wavuze uti reka njye wowe ukareba kure hari abakomeje imbere yawe none se Ndimba utekereza ko ibi ngibi abasore bari kuza uyu munsi bakaza bakavuga amabifu nta kibazo utekereza ko twe buzima twabayemo nta bifu twagiye duhura nazo zari zihari kandi nyinshi none se ubu twari nta nubwo zari zihari zimeze nk'izi none se ubu ntutuzi tuba kuri TV10 cyane none se ubu bwarakeye turabyuka turahava turavuga turi busubireyo cyane ntabwo dushaka kuzabisubiramo ibyo byose yego nta mpamvu reka wenda dusoza nkubaza ikibazo kimwe ese nzi neza ko kubanza gikomeye Ndimba ikibazo ugiye kumbaza kirakomeye oya ntabwo gikomeye si nkubaza icyo tasubiza kuko burya n'Imana ngo itanga umutwaro ariko izi ko uri bushobore ntabwo yakwikoreza umutwaro utakikorera sawa ikibazo ngiye kukubaza nuko hano hari amateleviziyo menshi yagiye avuka nyuma ya TV10 wakoreye yaragize ese byose wari warabishyize ku ruhande nta bagiye bagushaka kugira ngo babe wenda wababa hafi ukaba wakomeza ibiganiro Ndimba maze iminsi ndi muri projet zanjye kubera ko hari igihe ukorera abandi ariko ukabona amaherezo uko imyaka igenda izamuka nawe wagombye kubaka ibyawe mu minsi rero ishize wabona gutarimo kumbona nari ndimo kubaka ikintu mu myaka 2 kizaba ari ikintu gikomeye muri kano karere k'ibihugu bya Afurika y'Uburasirazuba oya nagumye mu rwego muri industry ya media uburyo ubu ngubu ushatse kunshaka neza nshakira muri porogaramu y'igiswahili muri Tanzania ukwango waguye imbibi naguye imbibi ku buryo ndi kubaka media ku rwego rwa East Africa hazaba harimo na porogaramu zitandukanye muri bino bihugu mu Rwanda mu Burundi Tanzania Kenya Congo izaba ari media imwe ihuriramo n'abanyamakuru bari muri ibyo bice bitandukanye maze iminsi muri design yayo rero igeze kuri 60% ku buryo unasuye Afrika nabimutangira no kubibona urakoze cyane ntabwo wari wicaye rero nkuko wenda abantu babitekerezaga cyangwa uko twatangiye ikiganiro iyo nicara baba barabibonye ntibaba barambonye ku muhanda ndi gusabiriza se wigeze wicara ahubwo nuko ngo wari uri muri projet kandi zikomeye yego reka rero mu gusoza ngushimire kandi nkuko wabivuze nkuko twabivuze tugiye kujya tuba turi kumwe kenshi tuzaya tuganira bazatubona ahantu hatandukanye haba kuri Ndimba TV ndetse no kuri Africana TV no kuri Africana TV nge nkoresha yitwa Africana TV rero muze mukore subscribe rwose reka msoze
mbabwira nka kwa kundi ngo byose birashoboka. Ndimba ariko wakiriye ubutumire bwanjye mu kiganiro cy'ubutaha kuri Africana TV, kandi tugomba kuba turi inshuro nyinshi. Kizaba ari umuriro. Izi nama tugomba kuzigira abantu. Ndimba kizaba ari umuriro. Izi nama tugomba kuzigira abantu kuko nicyo gihe cyo kugira ngo ibyo dufite bituvemo byubake sosiyete y'urubyiruko nkuru nguru rurimo kwijandika mu byo rubona ko ari iterambere. Nshimiye rero Ndimba, ndagushimiye ko wantumiye Ndimba. Nawe urakoze cyane Yohana Umubatiza, Imana iguhe umugisha.